Yes, reka mfata uno mwanya nongere nshimire mwe mwese mamukomeje kugenda mukurikira gahunda zitandukanye za Rwanda updates mboneraho gukomeza kwifuriza ibihe byiza ndetse no gukomeza kunogerwa na gahunda zitandukanye dukomeje kugenda tubagezaho gatanu kuri gatanu by'umwihariko n'inangiro nziza z'icyumweru. Ndagira ngo twihuse cyane, ni breaking news, akaba ari amakuru atugezeho, ariko nanone amakuru tuzakomeza kugenda tubakurikiranira tukazakomeza kugenda tuyabagezaho gatanu kuri gatanu. Na amakuru avuga ko umuyobozi wa gereza amageragere mu nkiko azira kwemerera ko umuvandimwe wa General Nyamvumba asurwa ku buryo burambuye. Rero niyo makuru tugiye gukomeza tugarukaho gatanu kuri gatanu, ariko kandi mwibutsa ko usibye n'aya makuru tukugezeho n'andi makuru atandukanye, haba muri politiki, muri showbiz, sport, umenye imyidagaduro n'andi menshi ubutasanga ahandi. Ayo yose rero ndetse n'andi mwibutse ko wanayasanga kuri rwandaupdate.com, ikinyamakuru cyacu tugenda n'ubundi tukugezaho amakuru anyuranye ubutasanga ahandi. Ndetse mwibutsa ko wanadukurikira ku mbuga nkoranyambaga zacu, ureba munsi iyi video ubundi ugahita ubonamo uburyo bukoroheye bugufasha gukomeza gukurikirana imbuga nkoranyambaga zacu ku buryo bukoroheye. Tudatinze reka tugaruke kuri ano makuru yacu gatanu kuri gatanu, ariko mwibutsa ko wanareba hasi handitse subscribe ubundi ukajya ukomeza kubana natwe gatanu kuri gatanu. Uyu ni Chief Superintendent of Prison cyangwa se CSP Kamire Zuba, akaba agiye kumara amezi abiri afungiye muri gereza ya Nyanza kubera kwemerera abantu gusura Robert Nyamvumba, uyu akaba ari murumuna wa General Patrick Nyamvumba, kandi bitari byemewe n'amabwiriza ya RCS yo gukumira ubwandu bwa COVID-19. Akaba afungiwe i Nyanza ariko aburanira mu nkiko z'Inyarugenge hifashishijwe ikoranabuhanga bitewe n'iki cyorezo cya COVID-19. Mwibutse ko hari tariki 17 Kamena umwaka 2020 nibwo mu rukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge habereye urubanza ruregwamo Chief Superintendent of Prison Kamire Zuba wayoboraga gereza ya Nyarugenge iri mu murenge wa Mageragere. Ubushinjacyaha bwabwiye itangazamakuru ko tariki 25 Gicurasi 2020 CSP Kamire Zuba yatanze itegeko ry'uko abacungagereza ya Nyarugenge bemerera abantu babiri gusura Robert Nyamvumba, uyu akaba ari umuvandimwe wa General Patrick Nyamvumba. Aba bahawe ubwo burenganzira mu bihe bitari byemewe gusurwa muri gereza z'igihugu cy'u Rwanda kubera kwirinda COVID-19, ni umugore wa Robert Nyamvumba ndetse na mushiki we. Ni muri ibyo bihe kandi urwego rw'amagereza n'imfungwano mu gihugu cy'u Rwanda rwari rwasohoye amabwiriza agenewe gukumira ikwirakwira ry'ubwandu bwa COVID-19 anabuza abantu gusura babo bafunzwe. Ubushinjacyaha bwatubwiye ko kandi uwo munsi CSP Kamire Zuba yatanze itegeko ry'uko indi mfungwa yitwa Kizimana Eme nawe asurwa n'umugore we muri ibyo bihe bitari byemewe gusura hano mu gihugu cy'u Rwanda bitewe n'iki cyorezo cya COVID-19. Ni muri ibyo bihe kandi uyu mucungagereza mukuru bivugwa ko yemeje ko umupolisi ufite ipeti rya Chief Superintendent of Police nawe asura umugore we kandi bitari byemewe n'amabwiriza yo kwirinda iyi coronavirus. Ubushinjacyaha bumurega ko yafashije abafungwa bagahabwa amafaranga yo kwifashisha muri gereza kandi nabyo ngo bitari byemewe. Kopi y'urubanza ifitwe n'itangazamakuru kuri ubu ngubu ivuga ko ubushinjacyaha bwasabye urukiko ko uyu CSP Kamire Zuba afungwa iminsi 30 kugira ngo igihe bumushakiye buzamubone, bukavuga ko bwo bugikora iperereza kuko ngo arekuwe yazabangamira iryo perereza. Ubwo yireguraga mu rubanza rwe CSP Kamire Zuba yavuze ko nta perereza yakwica kuko ngo ntagakira umuyobozi wa gereza ya Nyarugenge. Yahakanye ibyaha byose aregwa n'ubushinjacyaha, avuga ko mu mategeko ya gereza amafaranga yemewe kahubwo ikitemewe ari ukuyinjiza muri gereza kuko ngo haba hari abacungagereza bashinzwe imibereho myiza y'imfungwa banafata ayo mafaranga bakayandika ku mufungwa wasuwe kugira ngo azakomeze kumufasha mu bihe bitandukanye. Ni mu byo aya mafaranga afashamo umufungwa harimo kugura ibiryamirwa n'ibindi bimufasha gukemura ibibazo bitandukanye, akaba kandi agenda yunganira imfungwa mu buryo butandukanye ndetse no mu mibereho yazo ya buri munsi. Ayakomeje agira ati ibyo byose nabwo biba muri gereza byizanirwa n'abafungwa, ibi kandi nibyo byakozwe kandi biremewe mu mategeko ya gereza zacu.
CSP Kamire akaba yarabwiye urukiko ko kuba yaretse muri gereza hakinjira matera n'amashuka ndetse n'ibikoresho by'isuku ko nta cyaha yakoze abona gikwiriye kumuheza muri gereza. Maitre Ngarambe Raphael wunganira uyu CSP Kamire Zuba nawe yabwiye urukiko ko ingingo ya munani yatanzwe n'ubushinjacyaha itahabwa ishingiro kuko ubufasha CSP Zuba yatanze nta ndonke n'imwe yigeze abubonamo. Aha yakomeje agira ati icyo ubushinjacyaha bwise icyaha cy'itonesha nta tonesha ryabayeho kuko iyo ngingo ihanwa n'icyaha cya ruswa kandi nta ruswa yabayeho. Ibyo rero umukiriya wanjye yakoze nta mategeko ya gereza yishe, nta mategeko asanzwe yishe. Tugaruke mu gitabo cy'amategeko ahana hano mu gihugu cy'u Rwanda aho kivuga ko gufata icyemezo gishingiye ku itonesha, ubushuti, urwango, ikimenyane cyangwa se ikene wabo iki cyaha giteganywa kandi gihanishwa ingingo ya munani mu gitabo cy'amategeko ahana y'igihugu cy'u Rwanda. Uru rubanza rukaba rwarasomwe tariki 19/2020 ndetse icyo gihe urukiko rwategetse ko uyu CSP Kamire Zuba afungwa by'agateganyo iminsi 30. CSP Kamire Zuba ndetse na Maitre Ngarambe Raphael bahise ako kanya bajurira icyemezo cy'urukiko rw'ibanze rwa Nyarugenge, bajurira urukiko rwisumbuye rwa Nyarugenge. Ubujurire bwabo bugera muri urwo rukiko tariki 3/2020, hanyuma tariki 13/2020 nibwo hari hateganyijwe urubanza ku ishingiro ry'ubujurire bwa CSP Zuba ariko rurasubikwa kubera impamvu z'ikoranabuhanga. Kuri ubu ngubu mwibutsa ko iri koranabuhanga riri kwifashishwa muri bino bihe bya coronavirus mu kwirinda ikwirakwira ry'iki cyorezo cya COVID-19. Icyo gihe rwaje kwimurirwa tariki 17/2020 nabwo rurasubikwa kubera ikibazo cy'ikoranabuhanga, rwongera kwimurirwa kwa 23/2020. Ni mu nkiko zitandukanye hano mu gihugu cy'u Rwanda muri iki gihe cya COVID-19 hakomeje kugaragara ikibazo cy'ikoranabuhanga ritagenda neza, bikanadindiza rero iburanisha ndetse rimwe na rimwe bigatuma imanza zisubikwa. Tukaba tubizeza ko Rwanda Update izakomeza kubakurikiranira urubanza rwose ruregwamo uyu CSP Kamire Zuba kugeza rupfundikiwe. CSP Kamire Zuba nkwibutse ko ari we muyobozi mukuru mu bacungagereza ufunzwe akajya muri gereza azira gusurisha imfungwa mu buryo bunyuranyije n'amategeko. Chief Superintendent of Prison CSP Kamire Zuba mwibutse ko yinjiye mu rwego rw'igihugu rw'amagereza RCS mu mwaka 2014, icyo gihe yaravuye mu ngabo z'igihugu cy'u Rwanda. Icyo gihe kandi akaba arafite ipeti rya kapiteni, yaramaze imyaka 6 ari umuyobozi mu magereza atandukanye mu Rwanda, akaba kandi yarayoboye gereza zitandukanye zirimo nk'iya Rwamagana, gereza ya Rubavu, gereza ya Huye, gereza ya Gicumbi ndetse na gereza ya Nyarugenge. Bidasubirwaho rero nuko ubu ngubu afungiye muri gereza, akaba kandi azira kwemerera ko umuvandimwe wa General Nyamvumba asurwa mu bihe bitari byemewe mu rwego rwo kwirinda iki cyorezo cya COVID-19. Mukomeze mugire ibihe byiza, mudusigira ibitekerezo byanyu bitandukanye, ari nako mukanda like subscribe kugira ngo tujye dukomeza kubana no mu yandi makuru nk'ibisanzwe 5/5. Naho njye ni mukanya gato ngarutse nkugezaho n'andi makuru atandukanye nk'ibisanzwe. Imwe mu ngamba zari zifitwe n'umuryango ayobora wa FPR Inkotanyi, mukuru w'igihugu yavuze ko byakunze kugaragara ko nubwo uyu muryango ayobora wa FPR wari ufite mu mahame yawo kurwanya ruswa, ariko asobanura ko hari ubwo adakurikizwa n'abantu bamwe na bamwe bo muri uyu muryango wa FPR Inkotanyi cyangwa hanze yayo. Yanagarutse ku manuro yatanze mu nama ya komite nyobozi yaguye FPR Inkotanyi yabaye mu mpera z'ukwezi kwa 6, aho yibanze ku bibazo by'imyitwarire idahwitse mu bayobozi irimo kugereza umutungo no kuwukoresha nabi ndetse agaragaza abantu bamwe na bamwe. Perezida Kagame yavuze ko abayobozi bamwe yagaragaje muri iyo nama ataribo bonyine barangwaho n'imikorere idahwitse, kuko bishoboka ko haba hari n'abandi, ahubwo icyakozwe kigamije kuburira abandi kugira ngo bahindure imitekerereze. Umukuru w'u Rwanda yavuze ko ari umwanya mwiza wo kugaragaza ibyo yaramaze iminsi abona bitagenda byatumaga iterambere rikenewe ritagerwaho uko bikwiye. Yatanze urugero ku by'umugenzuzi mukuru w'imari ya leta yakunze kugaragaza igihugu gihomba. Ati "Ibihombo byinshi bisobanuye ibintu byinshi duhomba birimo n'ubuzima,
niba udafite imiti mu bitaro yagombaga kuvura abantu kuko umuntu yibye amafaranga yagombaga kugura imiti cyangwa se niba abantu bibye amafaranga yagombaga kugura ifumbire cyangwa se ibintu bitandukanye byagombaga guteza imbere ubuhinzi kugira ngo abantu babashe kwihaza mu musaruro biravuze ngo uri kwima abanyarwanda yo mahirwe Perezida Kagame yavuze ko mu gukosora ibi bintu yagaragaje ko inzego zimwe na zimwe zitubahirije inshingano zazo mu kubirwanya atanga urugero ku rwego rw'ubutabe Ministre w'ubutabera mu kiganiro yaherutse guhitangaza amakuru kwa gatatu w'iki cyumweru yemeye intege nke bagize muri iki kibazo ariko ashimangira ko bagiye kwikebura bagahagurukira abantu bose bamaze iminsi batunga gatoki baba baragize imicungire mibi y'ibya rubanda asunta kaboyi ijwi rya Amerika